Reka tubasuze kandi tubifurize gukomeza kugubwa neza nshuti bakunzi ba Arimba TV. Ni inkuru yaje gusamirwa hejuru n'ibitangazamakuru bitandukanye bikorera itangazamakuru muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda, by'umwihariko ibikorera ku murongo mugari wa YouTube cyangwa se chaîne za YouTube. Byinshi byahagurutse bivuga ku nkuru yabaye mu ibanga ariko bikanga bikarangira bigiye hanze, inkuru y'isezerana rya Ishimwe Vestina uririmbana na Kamikazi Dorcas, bakaba bose bari mu biganza bya MIE Empire. Akaba iyo ngiyo akaba ari music label ibafasha gutunganya ndetse no kubagenzura mu muziki wabo kugira ngo ubashe gutunganywa cyangwa se ubashe kugera kuri benshi nk'uko mubona bigenda. CEO w'iyo label MIE Music akaba ari Misa Murindahabi Irene cyangwa se Morodekayi, wamenyekanye nawe binyuze ku bitangazamakuru bitandukanye yagiye akorera, by'umwihariko MIE Empire ayoboye cyangwa se akoreraho ibiganiro bye bitandukanye. Uyu rero Ishimwe Vestina akaba yaje gusezerana nk'uko byaje gutangazwa n'ibinyamakuru bitandukanye nyuma y'uko bishurashuwe ubwo byari biteganije yuko bazasezerana ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere 2024, hanyuma bikarangira bimenyekanye yuko abantu benshi bamaze kubimenya, bigarangira MIE Music isabye ubuyobozi bw'umurenge wa Kinyinya wo mu karere ka Gasabo yuko babimurira isezerana ryabo bakabishyira ku itariki 15 z'ukwezi kwa mbere 2025, kuvuga ku mugoroba, aho byaje kuba mu masaha ya saa 10 z'umugoroba ubwo uyu Ishimwe Vestine ndetse n'umugabo we Edrice baje kuba basezerana mu buryo bwemewe n'amategeko. Ni inkuru rero yaje kubabaza abatari bake, by'umwihariko abakunzi ba muzika ya gospel cyangwa se abakunzi ba gospel music, abasanzwe bakunda aba bakobwa cyangwa se abana b'abakobwa bakunzwe n'abatari bakeya, by'umwihariko muri uru ruhando rw'umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana. Bikaba byatunguye abatari bakeya rero, abandi barabyishimira bakomeza bavuga ngo urukundo rujyaho rushaka, mwe kubureminga uyu mwana w'umukobwa kuko ni uburenganzira bwo gukunda uwo ashaka igihe ashakiye n'uburyo abishakamo. Bikaba rero byakomeje kugenda bivugisha abatari bake bibaza ngo ni iki gitumye uyu musitari twakunze, uyu mukobwa uririmba neza ufite ijwi ritangaje, ahisha cyangwa se bashaka guhisha urukundo rwe ndetse no gushyingiranwa mu ibanga, dore ko ubu tuvugana Ishimwe Vestine ari umugore wa Idrissa Ouedraogo, akaba ari umunya Burkina Faso, bivugwa ko ari umukire wo mu rwego rwo hejuru, akaba ari umunyabafaranga wagafashe, aribyo bitumye uyu mwana w'umukobwa agiye kubana nawe. Bibazwa cyangwa se abantu bakaba bakomeje kwibaza ngo ni iki mu by'ukuri gitumye uyu mukobwa afata umwanzuro wo gushakana n'uyu mugabo, kandi bikaba aribwo akirangiza amashuri yisumbuye, ndetse bikanaba mu buryo bw'ubwiru, byatumye MIE Music idashaka kumenyesha cyangwa se kwereka abakunzi babo yuko uyu mwana w'umukobwa ashyingiranwe n'uyu mugabo w'umunya Burkina Faso. Ibyo nibyo tugiye kugarukaho, benshi barimo kuvuga ngo yaba twite, ese nibyo cyangwa si byo? Ibyo nibyo tugiye kuba tugarukaho. Icyo tugusaba, niba uri mushyashya kuri no murongo mugari wa Arimba TV, kanda subscribe maze ujye uba mu bambere amenya amakuru agezweho kandi uyamenyere ku gihe. Hanyuma reka tuze tugusobanurire byinshi rero ku byatumye ndetse no ku byagiye bivugwa n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, birimo uwitwa Mutesi Scovia waje kubigarukaho, nawe avuga ku by'uru rukundo ndetse no kuba uyu mwana w'umukobwa agiye gushyingiranwa n'uyu mugabo cyangwa se yamaze gushyingiranwa n'uyu munya Burkina Faso. Waba ufite ubukwe bwo gusezerana imbere y'Imana, mariage civile, anniversaire, ibiro byo gusoza amashuri yisumbuye na za kaminuza, proposal, inama zigiye zitandukanye, wabuze ahantu wakura umukameramani wizeye wagukorera amafoto meza y'urwibutso ruzakwibutsa ibihe byiza mwagize, wihangayika, Firis Photo Image, igisubizo ku bibazo wibaza. Tugufitiye kamera zintajorwa mu gufata amashusho n'amavideo y'ubukwe ku buryo uzirebye zimusubize neza mu bihe nkaho birimo kuba ako kanya. Wihangayika rero, twandikire kuri Instagram yacu ni Firis Photo Image, twandikire cyangwa uduhamagare kuri nimero ya telefoni 0788 Firis Photo Image. Ibirori bifotowe neza bizira gusaza no kwibagirana. Tubahaye ikaze nshuti bakunzi ba Arimba TV mu nkuru ya cino munsi, mwebwe mukurikira Arimba TV muri mu bice bitandukanye by'isi, abanyarwanda, barunda bayituruka mu gihugu cya Tanzania, namwe mwese mwumva kandi mukoresha ururimi rw'ikinyarwanda. Wakunze Vestine na Dorcas, ubakunda baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza
guhimbaza Imana. Kuri ubu Ishimwe Vestine yamaze kuva cyangwa se yamaze kuva mu cyiciro kimwe, yamaze guhindura icyiciro, ubu ntabwo akiri ingaragu kuko ubu yamaze kuba umugore witwa Idriss Ouedraogo, akaba ari umunyaburkina Faso, bivugwa ko ari umunyamafaranga cyangwa se ari uwagafashe, akaba ari umukire bikomeye cyane, akaba amaze kuva mu biganza by'abasore bo mu Rwanda benshi bakundaga ndetse bifuzaga kuzagira umugore, ariko ubu ngubu umutima we akaba yamaze kwegurira uyu munya Burkina Faso Idrissa. Ishimwe Vestine ubusanzwe yavutse ku itariki 2 z'ukwezi kwa kane 2003, kuri ubu ngubu akaba afite imyaka 21 isatira 22, uretse ko itari yakuzuye neza nk'uko bigaragazwa n'imyaka 4. Akaba ashakanye n'umugabo w'umunya Burkina Faso wavutse mu mwaka w'1988, kuri ubu akaba afite imyaka 36, mu gihe Vestine we afite imyaka 21 isatira 22. Kuri ubu rero Vestine na Dorcas bakaba baririmbanaga indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, ndetse bari barakunzwe n'abatari bake, benshi bagendaga banuganuga ndetse bavuga yuko umuziki wabo kuramya no guhimbaza Imana wacitse intege. Abantu benshi rero bakaba barimo kubishingira ku kuba uyu Ishimwe Vestine agiye kuba cyangwa se yari yaratangiye kwinjira mu mubano n'uyu mugabo w'umunya Burkina Faso. Bikaba byamaze kuba official rero nk'uko tubikesha amakuru yagiye atangazwa, nubwo ibi byagizwe ubwiru, nabwo ntibibuza abanyamakuru cyangwa se nkatwe dukora itangazamakuru gucukumbura no gushakisha amakuru kabone nubwo yaba yagizwe ibanga. Ku itariki 5 z'ukwezi kwa mbere 2025 nibwo Ishimwe Vestine yaje gufatirwa irembo n'uyu mugabo w'umunya Burkina Faso. Ishimwe Vestine akaba yaravukiye mu karere ka Musanze mu murenge wa Muhoza, akaba abyarwa n'umugabo witwa Nizeyimana Mazimpaka, yamubyaranye n'uzamukunda Elizabeth. Hanyuma rero kuri iyi tariki ya 15 z'ukwezi kwa mbere 2025 nibwo Ishimwe Vestine yaje gusezerana byemewe n'amategeko mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo. Ibi bikaba byarabaje guhindurwa uko bari bapanze kusezerana ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere 2025, ariko kubera ko bari babigeze ubwiru biza kurangira bimenyekanye. Hanyuma manager wabo Murindahabi Irene ubana managinga muri music label yitwa MIE Empire, akimara kumenya yuko byamaze kumenyekana ko hari abantu benshi bari buze gusezerana uwo munsi, bifata gahunda cyangwa se bituma MIE bafata umwanzuro w'uko umuhanzi wabo ari buze gusezerana bukeye bwaho ku itariki 15 z'ukwezi kwa mbere, dore ko ibintu byo gusezerana mu murenge biba bitagoye, isaha n'isaha mwabyimura cyangwa se mukabishyira ku munsi mushaka. Nicyo cyatumye rero babyimura bishyira ku itariki 15 z'ukwezi kwa mbere, ari nabwo byaje kuba birangira basezeranye mu masaha y'icamunsi ku isaa 10 z'umugoroba kuri tariki ya 15. Ni inkuru rero yaje gusamirwa hejuru n'ibitangazamakuru bitandukanye, benshi bibaza ngo kubera iki Ishimwe Vestine afashe umwanzuro cyangwa se MIE nka label iba managinga ifashe umwanzuro wo kuba ibasezeranye cyangwa se bakora ubukwe rwihishwa mu ibanga. Abantu benshi bakomeje kugenda bavuga impamvu, bavuga bati Ishimwe Vestine umukristo wa ADPR waririmbaga indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, impamvu itumye basezerana muri ubu buryo nuko Ishimwe Vestine ubu ngubu atwite. Biravugwa yuko Ishimwe Vestine atwite, ariyo mpamvu babujije abantu bose gufata amafoto ndetse no kuba hari ishusho na rimwe bishobora kuba ryafatwa. Nta gitangazamakuru na kimwe cyari gihari, byaba ibifitanye umubano wihariye na MIE Empire, byaba inshuti n'abavandimwe ba uyu Ishimwe Vestine ndetse n'abandi bose bari babujijwe gufata amashusho, ndetse bivugwa ko cyangwa se mu babashije kuhagera bavuze ko buri cyumba basezeraniyemo kuri buri muryango hari amabounso yafataga amatelefoni yose yageragezaga kuzamuka ngo afate ifoto, ariko ntibyabujije yuko amafoto nabwo aza kuza kugera hanze. Abantu benshi rero barimo kwibaza ngo ese Ishimwe Vestine ndetse na Dorcas bo muri Vestine na Dorcas barakomeza kuririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, cyangwa Ishimwe Vestine agiye kuba aguruka ijyane n'umugabo we muri Burkina Faso, bityo za ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana y'amajwi ameze nk'ayaba marayika twari twaramaze kumenyera ndetse benshi bari barakunze arangiriye ahangaha. Icyo ni ikibazo wibaza, nanjye ni ikibaza. Reka dukomeze tutahanga amaso turebe ngo ese biraza kugenda gute.
twagiye tubona abahanzi benshi baririmba indirimbo zigiye zitandukanye abashyingiranwa cyangwa se babana bikarangira abahanzi basa n'abibagiranye. Dufite ingero nyinshi z'abahanzi bagiye bashaka cyangwa se babana n'abagabo babo bikarangira ibyerekeranye n'umuziki ibicogora. Na ndetse kugira ngo tubyumve neza, kuba Ishimwe Vestine agiye gushyingiranwa cyangwa se yamaze gushyingiranwa already n'uyu mugabo we, mu gihe Dorcas we akiri umukobwa, dore ko ari nabwo uyu mukobwa Vestine amaze gushyingiranwa, biragoye kuba bakorana. Iyo umuntu abaye umubyeyi cyangwa se abaye umugore, hari ibitekerezo imwe n'imwe ihinduka, kubona umwanya wo kujya kurikodinga biragoye kuba bahuza, mu gihe kuba bari bakiri kumwe bari kumwe ari abakobwa bajya ahangaha bararana bihindutse. Ubungubu babonaga umwanya, ariko ubungubu abantu benshi bari kuvuga bati turababaye, turashavuye kuba uyu mwana w'umukobwa agiye gushaka umugabo umuruta kuri uru rwego, ufite imyaka 36 mu gihe we afite imyaka 21. Diferanse nini, hafi kuba ari 1/2 cy'imyaka ye afite. Benshi byababaje bati ese izi ni imbaraga z'amafaranga, ese izi ni imbaraga z'urukundo? Ni ibintu byakomeje kugenda bishobera abatari bake, by'umwihariko abakunzi ba Vestine ndetse na Dorcas bibaza bati ese duseze kuri za ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana muri ya majwi meza ameze nk'ayaba marayika? Ese uyu mugabo andi makuru yaje kumvikana, bari kwibaza ese koko niyo cyangwa ntabwo ariyo, dore ko bivuga ko ngo imwe mu mpamvu itumye ubukwe bwabo bahutihuti nuko uyu muherwe w'umunyaburkina Faso witwa Idrissa Ouedraogo w'umunyaburkina Faso agiye kuba yigendera ku itariki 20 z'uku kwezi kwa mbere akisubirira muri Burkina Faso. Ese ari bugendane na Vestine cyangwa se aramusiga? Ayo ni amakuru nayo tuzakomeza kugenda tubagezaho mu bihe bigiye bitandukanye. Ino ni kuri Arimba TV. Niba ari ubwa mbere uhageze, icyo tugusaba ni ukanda subscribe cyangwa se sabone, partage, ntiwirengagize no kwandika igitekerezo cyawe cy'uko wakiriye ino nkuru. Ese nawe uri umwe mu babajwe no kuba aba bana b'abakobwa bagiye guhagarika umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana? Ese tuzakira dute gusigarana na Vestine ari kuririmba ukwe, ndetse na Dorcas nawe ubwe ari kuririmba ukwe? Abantu benshi bazi bano bana ari bamwe, ndetse benshi bakomeza kwitiranya amazina yabo badashobora gusobanukirwa ninde Vestine ninde Dorcas. Ibi bikaba byamaze kuba inshoberamahanga, byanababaje abatari bake, by'umwihariko abumva n'abakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda n'igiswahili bakomoka mu gihugu cya Tanzania. Bakunzi ba Arimba TV, rero tubashimire mwebwe mwese mudahema kuba natwe makuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho mu bihe bigiye bitandukanye. Amahoro y'Imana akomeza bane namwe. Mu gihe hari amakuru yisumbuye kuri ayo ngayo tumenye, Arimba TV niho hantu honyine ushobora kuyakura. Kanda subscribe tujye dukomeza kubana mu bihe bigiye bitandukanye. Amahoro y'Imana bane namwe. Arimba TV, kumenya amakuru kwanyu niryo sezerano ryacu.